Amen. Tugiye guhera ku isomo ryitwa kubona cyangwa kuvumbura Yesu mu isezerano rya kera. Ni bangahe bakunda isezerano rya kera kandi ni bangahe bumva isezerano rya kera? Isezerano rya kera ni ubuhanuzi, n'isezerano rishya naryo ni ubuhanuzi. Ni mu bitabo bike bibonekamo Yesu mu isezerano rya kera, ubuhanuzi bukuzurizwa n'ubwo mu isezerano rishya. Kuko Imana itangiriye mu isezerano rya kera, bivuze ko nta sezerano rya kera nta kugaruka kwa Yesu kwari kuzabaho. Dufite ubuhanuzi bwo mu isezerano rya kera n'ubwo mu isezerano rishya. Kandi byose n'ubuhanuzi bwuzuzanya. Kuko kuza kwa Yesu byatangiriye mu isezerano rya kera, isezerano rya kera ni intangagaciro z'isezerano rishya. Hatabayeho isezerano rishya, amasezerano ntiyaba yuzuye. Kuko isezerano rya kera ritegurira isezerano rishya kuba intashyikirwa. Muri aya masezerano yombi tubonamo ko Imana ari iyo kubahwa kandi ko ari Imana y'urukundo. Ese murabyumva? Kuko iyi mirongo yombi, ibi bice byombi bigereranywa n'ibirenge bibiri birimo inkweto ebyiri. Ufite aya masezerano yombi uzarushaho kumva neza Imana icyaricyo n'imimerere y'Imana. Abantu benshi bahitamo igice basoma ngo ndasoma isezerano rya kera cyangwa ngo ndasoma isezerano rishya. Wowe nubikora utya uzamenya Imana igice. Kuko Imana ihera mu itangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere ukageza mu byahishuwe igice cya 22 umurongo wa 21. Imana iri muri buri hamwe kandi iri hose muri ibi bice byose biri muri Bibiliya. Imirimo yayo nawe ubwawe uri mu bice byayo, kuko ibyanditswe ari ibyahumetswe n'Imana kandi byandikiwe wowe. Rero Bibiliya ni iyawe, njyewe nawe Bibiliya yose iratureba, kuko arimo tuzavana kumenya Imana. Ibindi bitabo byose uzasoma bifatwa nk'ubusobanuro wakuye ahandi kugira ngo wowe ubwawe wumve neza. Ariko niba ushaka Yesu cyangwa kumenya Imana, uzasome Bibiliya kuko ari igitabo cy'ubuzima. Reka dutangire. Tugiye kwiga isomo ryitwa teolojiya ishingiye kuri Bibiliya n'amateka yo gucungurwa. Kare twinjiye mu ishuri rya Bibiliya kandi hari amashuri abyigisha, ariko ni byiza kubimenya kumenya imvano yabyo kuko bigufasha kumenya neza. Mu nyandiko zanyu muzabonamo izi nyigisho nawe uzakomotse. Inkomoko nga Alexandri T. Desmond, Brian na Rosina ni inkoranyamagambo ya teolojiya ishingiye kuri Bibiliya muri 2020. Ba Bartolomeo Craig, King, Midi, James cyangwa se Yakobo, teolojiya ishingiye kuri Bibiliya itwereka uburyo imitwe tugomba gukurikiza. Inyigisho za teolojiya, hari ibice bitanu by'inyigisho za teolojiya. Icya mbere ni insobanuro cyangwa isesengura. Gusesengura bikubiyemo gusobanura inyandiko mu rurimi rw'umwimerere usesenguye icyo umwanditsi yashakaga kuvuga, ukinjira cyane mu nyandiko za Bibiliya arizo Ikigiriki n'Igiheburayo. Nibyo dukoresha mu bijyanye no gusesengura cyangwa se n'insobanuro, ukirinda kugira ibyo uhindura, ahubwo ugakurikiza imyandikire
ya Bibiliya ukurikije n'inyandiko bayanditsemo. Kabiri, teolojia ishingiye kuri Bibiliya. Teolojia ishingiye kuri Bibiliya yiga uburyo Bibiliya yose itera imbere, ikomatanya kandi igeze ku ntondoro muri Yesu. Iyo tubonye itangiriro, igice cya mbere tubona uko Imana izaza, kandi iyo hari itangiriro haba hari n'iherezo. Kubw'ibyo, teolojia ishingiye ku murimo w'Imana wo gucungurwa hamwe n'amasano y'amateka muri Bibiliya yose. Iyi nyigisho ya teolojia yerekana ubumwe hagati y'isezerano rya kera n'isezerano rishya, uburyo isano kandi ihuza indunduro muri Kristo. Iyi teolojia ishingiye kuri Bibiliya kandi ikaba ishingiye no ku mirimo y'Imana. Iyi nyigisho ya teolojia yerekana ubumwe hagati y'isezerano rya kera n'isezerano rishya, uburyo isano kandi ihuza indunduro muri Kristo. Gatatu, amateka ya teolojia. Amateka teolojia ishingiyeho ni ubushakashatsi ku mateka n'ukuri. Ikora ubushakashatsi ikanasobanura uburyo abasobanura n'abateolojia basobanura Bibiliya. Uburyo abasobanuzi n'abasobanura teolojia basobanura Bibiliya. Igice cya kane, teolojia imeze neza. Teolojia imeze neza n'ibibazo bijyanye n'ibyo Bibiliya yose ivuga hamwe n'inyigisho zitandukanye zishobora guturuka ku myitozo y'ubumenyi bwabanje. Bibaza ngo Imana ninde, icyaha niki, gucungurwa niki, iki gihe niki cye n'ingenzi cyane mu matorero yacu dufite uyu munsi, kuko kizafasha abantu gusobanukirwa cyane. Iki gice cyacu ni ingenzi mu matorero dufite uyu munsi, kuko kizafasha abantu gusobanukirwa cyane. Igerageza kwerekana uburyo Bibiliya yose ihuriza hamwe aho kwivuguruzanya. Hari nk'abavuga ngo Bibiliya ngo igera hano ngo ikemeza ibi, ubundi ngo ikemeza ibi, ariko igaruka igice kigaragaza ko ivuga teolojia itunganyijwe neza cyangwa se teolojia imeze neza, kigaragaza uburyo ki Bibiliya ihuriza hamwe aho kuvuguruzanya. Rero Bibiliya ntivuguruzanya, ahubwo igenda yunganirana, kandi iki gice kigaragaza uburyo ki igenda ihuriza hamwe ibivugwa muri Bibiliya. Tumaze kubona isesengura teolojia ishingiye kuri Bibiliya, amateka ya teolojia na teolojia imeze neza. None igice cya gatanu ni ishyirwa mu bikorwa rya teolojia. Ishyirwa mu bikorwa rya teolojia yiga uburyo gushyira mu bikorwa ibyanditswe byera mu bihe by'ubu no mu buzima bwa buri muntu wese. Ukibaza ni gute nahuza ibyanditswe muri Bibiliya n'ubuzima ndimo cyangwa kuri bagenzi banjye? Rero ibi byose ni ingenzi mu buzima kubihuza, kuko kubihuza ni ingirakamaro cyane. Fata ubuzima urimo uyu munsi, fata ubuzima bwabanje, ubihuze n'ibyanditswe muri Bibiliya, uzabona icyo bivuze. Teolojia ishingiye kuri Bibiliya ikurikiza umugambi rusange kandi yibana ku mpinduka zihinduka mu nkuru z'imirimo z'imirongo ya Bibiliya: kurema, kugwa, gucungurwa, kugarura no kurangiza, kuzuriza. Ishingiye kandi ku mibanire y'umuntu n'Imana. Mu gitabo cy'Itangiriro igice cya kabiri
Igice cya gatatu hagaragaza kugwa k'umuntu, icyaha kiza mu isi. N'igice cya kane kandi ishingiye ku masezerano yadusezeranyije mu gitabo cy'itangiriro kuva ku gice cya gatatu ukageza ku gice cya cumi na gatanu, kugeza ku buhanuzi bwa Yesaya no kugaruka kwa Mesiya. Ikora ku bibazo by'igihe gito kandi byemewe bya Bibiliya mu gihe teolojiya itunganijwe neza ivuga ku bibazo by'igihe gito. None ni iki kizakurikira? Ni ibiki bikurikiyeho? Ni izihe ngaruka zabyo? Idusezeranya ko hari ikizaba igihe azagaruka, ko hibazwa ngo azagaruka ryari. Urugero, igihe wibaza ibi bibazo byose, yo ubwayo hari icyo yadusezeranyije izakora igihe izaba igarutse. Reka turebe uru rugero. Teolojiya nziza rero ibaza ibibazo bikurikira nka: ni ibiki biranga Imana, cyangwa ni iyihe mimerere y'Imana, agakiza ni iki, icyaha ni iki. Aha wabona ibisubizo byinshi. Teolojiya ibaza kandi igasubiza ibibazo biri mu murongo wa Bibiliya ku mateka yo gucungurwa n'iterambere ry'ibitabo birimo. Ingero z'ibibazo: ni ubuhe buhanuzi bwa Yesu bwagize uruhare mu nyigisho z'Imana zigaragara? Iki gitabo kirabitwereka, kuko iki gitabo ni icy'amateka, ni icyo gucungurwa, kandi kiyobora ikiremwamuntu. Ese ni ryari ugikenera ngo kikuyobore? Ninde ukunda kugisoma? Zamura ikiganza cyawe niba ubyizeye kandi ukabyubaha. Okay, nta n'umwe. Ni ryari kigomba gusomwa? Gisomwa nk'ibyo kurya bya mu gitondo mu buzima bwawe bwa buri munsi, nk'uko ukora kugira ngo uzabeho by'iteka ryose. Tugikoresha kandi ngo guhimbaza Imana twiyunga nayo, kugira ngo tubone umunezero, ibyishimo n'umucyo. Bibiliya tuyifashisha mu kwigisha abantu uburyo bwo gucungurwa no gukiza indwara. Iyo dusomye ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya gatanu umurongo wa cyenda, tubona uko Yesu yakijije umuntu wari umaze igihe kirekire arwaye. Rero iyo usomye isezerano rya kera n'isezerano rishya, ubona aho ibi bice byombi bihuriye n'imiterere y'Imana. Ese bisobanuye iki ibitabo dusanga muri Bibiliya? Byose ni uko Yesu yaje kudupfira. Ikongera ikabaza, ni gute inyigisho z'umusaraba zigaragara mu gihe cy'amateka y'inshungu y'Imana, aho kubaza ngo Imana imeze ite? Irashaka kandi kubona umugambi w'Imana wo gucungura. Ubusobanuro bwa Mesiya mu bice byose bya Bibiliya, haba mu isezerano rya kera no mu isezerano rishya. Teolojiya ishingiye kuri Bibiliya ivuga ku buryo butaziguye gusoma no kwandika kwa Bibiliya ubu byiganje mu matorero yacu menshi. Ibi bisobanuye iki? Iyi ni insanganyamatsiko nini cyane. Bisobanuye ko Martin Luther, Yohani Wycliffe, William Tyndale, Yohani Calvin bazanye ivugurura ry'itorero, kandi itorero rirakomera mu gihe abantu bubahirizaga Bibiliya bifuza kubwira abayobozi b'itorero bamenyekanishije ijambo ry'Imana icyo rivuga. Kubera iki?
kuko igihe kinini bari bambaye ubusa. Kandi nta Bibiliya bari bafite. Aba bagabo icyo bakoze, batangiye guhindura Bibiliya mu ndimi nyinshi no gutangira kwigisha abantu ijambo ry'Imana. Icyo rivuga. Martin Luther n'abandi bari bafatanije nawe batangiye gusoma Bibiliya nubwo byari bigoye mu buryo bwo kuzibona, ariko ziraboneka. Ese ziboneka ute kandi mu buhe buryo? Kugeza ubu uko Bibiliya ziboneka, ubu ziri kuboneka ahantu hose nubwo atari cyane, ariko buri wese Bibiliya ashobora kuyibona mu buryo bworoshye. Turazifite, abandi nabo bazifite mu matelefoni yabo. Kugeza ubu ufite telefoni afite Bibiliya kandi arayigendana. Abantu bagize igitekerezo mu gushyira Bibiliya mu icapiro kugira ngo tubone nyinshi barenga 100,000 barapfuye, ariko Bibiliya iracyariho, ndetse no mu macapiro agera kuri 20. Kugira ngo ubyumve neza, amazu y'ububiko bwa Bibiliya yasubiye inyuma kuko benshi banze kugura Bibiliya. Rero Bibiliya iyariyo yose ishobora kuzabura ku isi hose. Kubera iki? Kuko nta muntu ushobora kugura nyinshi, kuko Bibiliya muri telefone turayigendana, murabibona. Ubu ufite telefone wese ari kugendana Bibiliya, ariko kuyigura ivuye mu icapiro abenshi ntibabikunda. Niyo mpamvu ishobora kuzabura, kuko Bibiliya kuyisoma iragoye, kuyumva iragoye, kandi no mu matelefone zirimo. Kandi mu kwiringira, Bibiliya ihinduka imbunda yo kurinda abantu. None kuki uyishyira hafi yawe uryama? Ni ukuryama mu nzu y'ububiko. Ese uyisoma ryari? Wakagombye kuyisoma mbere y'uko uryama. Uko byagenda kose, imyaka tugezemo, akenshi shakisha uburyo bwihuse kandi bworoshye bwo kubaho mu buzima bwa gikirisitu. Ukoresheje imodoka binyuze mu mitekerereze y'ibiryo byihuse mu gusenga Imana, ukumva ko ibintu byawe byaza byihuse, no gusenga Imana ukumva ko ari uko nguko urateka ibyo kurya ugahita urya. Siko biri rero, siko biri muri Bibiliya, siko biri mu bijyanye no kwiga ijambo ry'Imana, siko biri mu bijyanye n'ijambo ry'Imana. Soma Bibiliya, ihatire kumva Bibiliya. Uko ugenda uyisoma uzarushaho kugenda uyumva, kugenda uyisoma Mwuka Wera azarushaho kugenda agusobanurira. Kugenda uyisoma niko uzarushaho kugenda umenya Imana. Kugenda usoma Bibiliya niko uzarushaho kugenda umenya ubwenge. Kugenda uyisoma niko uzarushaho gukomeza gufunguka mu mutima no mu bwonko. Soma Bibiliya aho uri hose, uyisome aho uri hose, wihatire kuyisoma. Reka
natwe dusome Bibiliya gusa muri iyi myaka niko bigenda abantu benshi bumva bashaka ubuzima bworoshye uko bashaka ubuzima bworoshye bakumva ko no muri no mu bukristu ko ariko bigomba kuba mu bukristu siko bimeze tegereza icyo wumva Imana ivuga reka dusome igitabo cy'umuhanuzi Hoseya igice cya kane umurongo wa gatandatu haravuga ngo ubwoko bwanjye burimbuwe buzize kutagira ubwenge ubwo uretse ubwenge nanjye nzakureka we kumbera umutambyi ubwo wibagiwe amategeko y'Imana yawe nanjye nzibagirwa abana bawe twongere dusome ikindi cyanditswe mu gitabo cy'umuhanuzi Hoseya igice cya gatandatu kuva ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa gatatu twongere dusome umurongo wa gatandatu n'uwa karindwi nimuze tugarukire Uwiteka kuko ari we wadukomerekeje kandi niwe uzadukiza niwe wadukubise kandi niwe uzatwomora azaduhembura tumaze kabiri ku munsi wa gatatu azaduhagurutsa kandi tuzabaho turi imbere ye dushishikarire kumenya kandi tugira umwete wo kumenya Uwiteka azatunguka nk'umuseke utambika nta kabuza azatuzaho ameze nk'imvura yitumbye isomye ubutaka kuko icyo nshaka ari imbabazi si ibitambo byoswa ariko bishe isezerano ryanjye nka Adamu aho niho tugarukira Uwiteka nawe azatugarukira tureke gupfa tuzize kubura ubwenge ahubwo dusome tuzarushaho kumenya ubwenge gusobanukirwa kwimbitse kwa Bibiliya niko igice cya gatatu kivuga teolojiya ishingiye kuri Bibiliya irashobora gukorwa hashingiwe ku myumvire y'ibanze kuri Bibiliya ibi bintu uko ari bibiri nibyo by'ingenzi bishingirwaho icya mbere n'umwanditsi w'Imana dusoma urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya gatatu kuva ku murongo wa cumi na gatandatu kugeza ku murongo wa cumi na karindwi haravuga ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose kuko Bibiliya ivuga byose ijana ku ijana kandi biraboneka kandi kwizera ni ingenzi igice cya kabiri kivuga ku gusobanukirwa kwimbitse ni igitabo cya Bibiliya dukwiye kumenya ko Bibiliya igizwe n'ibitabo mirongo itandatu na bitandatu isezerano rya kera rifite ibitabo mirongo itatu n'icyenda naho isezerano rishya rifite ibitabo makumyabiri na birindwi niba dushaka gufata mu mutwe kugira ngo tuzabone uko dufasha abana bato biga mu ishuri ryo ku cyumweru fata imibare igize ibitabo byo mu isezerano rya kera hagati ushyiremo ikimenyetso cyo gukuba gatatu ni ukuba icyenda urabona ibitabo makumyabiri na birindwi bigize isezerano rishya ubwo ni uburyo bworoshye twabifatamo mu mutwe uburyo yira makumyabiri na karindwi yabonetse bivuye muri bya bice bibiri bigize Bibiliya aricyo gice cy'isezerano rya kera n'igice cy'isezerano rishya igice cy'isezerano rya kera gifite ibitabo mirongo itatu na birindwi mirongo itatu n'icyenda noneho isezerano rishya rikagira ibice ibitabo makumyabiri na birindwi niko igitabo cya Bibiliya giteye nk'uko ijambo ry'Imana riri ritangiriye mu gitabo cy'itangiriro rigaherukira mu gitabo cy'ibyahishuwe kandi
igitabo cy'itangiriro cyanditswe na Mose, naho igitabo cy'ibyahishuwe cyanditswe n'intumwa Yohana. Ariko dufite Imana imwe yahumetse ibyanditswe muri iki gitabo cya Bibiliya bikubiye mu bitabo 66. Noneho intego nyamukuru n'aho zibanda, rimwe ni amateka yo gucungurwa. Ku mateka yo gucungurwa tuhasanga ko teolojiya ishingiye kuri Bibiliya ikurura ibitekerezo ku mpinduka mu mateka yo gucungurwa. Bimwe mu bintu by'ingenzi byanditse ni ukugwa, kuva gushinga ishyanga rya Isirayeli ku musozi wa Sinayi, ubunyage bw'Ababuloni, kuza kwa Mesiya n'ibindi. Kabiri ni amateka ahambaye. Ntidushobora kumva byinshi mu bitabo bya Bibiliya byimbitse rwose, keretse niba tutazi umugambi rusange hamwe n'umurongo w'amateka yo gucungurwa kandi aho bihurira n'ibijyanye n'impinduka. Izi mpinduka ntabwo ari ibyiciro bidafatika bya teolojiya cyangwa inyigisho zitunganijwe neza, ariko Imana yahisemo kuduha ijambo ryayo ryera cyangwa mu byiciro byinshi bitandukanye byo gusoma no kwandika, byatanzwe mu mateka yo gucungura mu gihe gikurikiranye, cyangwa aricyo bita amateka. Urukurikirane rw'agateganyo rutuma tubona kandi dufite ibyiringiro byo gusezerana no gusohorezwa imirimo yo gucungura. Niba imirimo y'Imana mu isezerano rya kera ihuye n'imirimo n'ubuzima bwa Yesu Kristo mu isezerano rishya, teolojiya ishingiye kuri Bibiliya ishingiye ku mugambi wa Bibiliya n'inkuru yose mu mateka yayo gucungurwa. Amateka yo gucungurwa ni iki? Ni ukuva ku ngingo ya mbere, ubwo abantu bari bakeneye gucungurwa kandi Imana yatanze umwana wayo mu murimo wayo. Kuva icyo gihe kugeza ryari? Kugera igihe Yesu azagarukira. Amateka yo gucungurwa yerekeza ku buryo bwihariye abanditsi ba Bibiliya basobanuye ibintu by'ingenzi byabaye mu mateka y'umubano hagati y'Imana n'abantu bayo. Amateka y'abantu ari mu mateka yo gucungurwa. Amateka yo gucungurwa ni uburyo Imana yahisemo bwo kwita ku bantu bayo. Ndashaka kuvuga no kugusobanurira ku mateka yo gucungurwa. Ibyo tuziga bikubiye muri izi nyigisho zivuga ku mateka yo gucungurwa, ziri mu gitabo cyanditswe na Rivera Abraham Parike. Nibyo tuziga. Ibi byose bikubiye muri iki gitabo cy'amateka yo gucungurwa cyanditswe n'uyu mugabo Rivera Abraham Parike. Tuzakibona, tuzakomeza kubibona muri izi nyigisho dufite, tuzakomeza kugenda tuzirebaho. Ejo naho tuziga irindi somo naryo rijyanye n'amateka yo gucungurwa. Ubwo ni igice kizaba gikurikiyeho. Murakoze cyane, nabashimiye. Tuzakomeza n'irindi somo rivuga ibisekuruza by'abantu bavugwa muri Bibiliya. Ese iri somo rivuga ibisekuruza by'abantu bavugwa muri Bibiliya, hari icyo uriziho? Ejo ntuzacikwe n'iri somo rivuga ku bisekuruza. Murakoze, Imana ibahe umugisha.